Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe bari mu rusengero ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu hanyuma nawe azumva kandi bakurikije ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha abafite ibyifuzo Imana ibasubize kuri buri cyifuzo cyose kandi abarwaye Imana ibakize ndifuza ko mwagira ibihe byiza mwumva ijambo ry'Imana munanezerewe mushubijwe n'Uwiteka buri mwizeye ko Imana ibagiriye neza kandi ko ibyumvise kandi ko ibikoze mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana tugiye gusoma ni hano mu Efeso ibice bitatu tubanze gusenga Imana. Mwami Yesu, iri ni ijambo ryawe ngiye kuvuga, ndasaba kugira ngo ugiye gusaba igikoresho ariko wowe utambutse ijambo ryawe nk'uko wabiteguye kandi ngire ku muntu wese nk'uko ubishaka n'abazabyumva nyuma bazabyumva nk'uko ubishaka kandi iri jambo rigirikarika ku mitima y'abaryumva bose n'abazabyumva nyuma ribafashe mu rugendo tujya mu ijuru buri wese yunguke muri iri jambo buri wese agire icyo avanamo kimufashiriza ubugingo buri wese yumve mwami Yesu Kristo ko hari umugisha hari imigisha imujemo kandi imujeho mu izina rya Yesu amen. Tujye gusoma ijambo ry'Imana ahantu hatoya mu Efeso igice cya gatatu umurongo wa kabiri n'uwa gatatu hanyuma tusome no ku wa cumi n'uwa cumi n'umwe gusa umutwe w'amagambo aravuga ngo ubwiru bw'Imana bwo gukiza abanyamahanga kandi namwe reka nimere ku murongo wa mbere nibyo byiza nicyo gituma jyewe Pawulo ndi imbohe ya Kristo Yesu mbohewe mwebwe abanyamahanga kandi namwe mwumvise iby'ubutware bwo kugabura ubuntu bw'Imana nahawe ku bwanyu ko mpishurirwa ubwiru bwayo mwiyerekwa nk'uko nabanje kwandika mu magambo make. Hanyuma hepfo umurongo wa cumi n'uwa cumi n'umwe cumi b na cumi n'umwe avuga ngo reka mbere yenda kwa cumi umutangire bose ngo kugira ngo muri iki gihe abatware n'abafite ubushobozi bwo mu ijuru mu buryo bw'umwuka bamenyeshwe n'itorero ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi nk'uko yabigambiriye kera kose muri Kristo Yesu umwami wacu bamenyeshwe n'itorero ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi nk'uko yabigambiriye kera kose muri Kristo Yesu umwami wacu. Aya magambo nifuje kuyavugaho nigeze kubigangira ikibazo ahubwo atari ko Pawulo ko agira gutya kihanukira akavuga nk'ikintu ubona gishyashya muri Bibiliya aya magambo yahawe igihe ki yaba ibintu ubwenge cyangwa se ibintu avuga bikwiye kwemerwa bikwiye kwizerwa nk'ibivuye ku Mana none uretse ko aravuga ngo mbibabwiye nka Pawulo ahubwo agashyiraho akavuga ati ibi ngibi byo mbibabwiye nkanjye Pawulo ariko ibindi byose akaba yavuze ati nk'uko Imana yabimpaye muri Yesu Kristo. Iri jambo ni ijambo rije gushimangira autorite cyangwa se ubutware Pawulo afite mu ijambo yavuze ntabwo ari ibintu yatoraguye ntabwo ari ibintu yabwiwe n'umuntu uwo ari we wese bahuye gutya ntabwo ari ibintu yitekerereje gusa kuko yitekereje yagiye abivuga ati ibi ngibi byo mbibabwiye nkanjye ariko ijambo Pawulo yavuze tugiye kubona ubutware bwaryo autorite yaryo aho byavuye tugiye kubibona nonaha najyaga nibaza nk'abandi ibi ngibi ko Pawulo bivuze gutya kandi bikaba byemewe na Bibiliya ko ari ijambo ry'Imana
Paul yabibwiwe yabihawe nande koko ariko hangaha ari kubishimangira Paul mu kuvuga ngo nahawe kubganya ngo kandi namwe mwumvise iby'ubutware bwo kugabura ubuntu bw'Imana kandi namwe mwumvise iby'ubutware bwo kugabura ubuntu bw'Imana nahawe kubganyu komishurirwa ubwiru bwayo mwirekwa nkuko nabanje kwandika mu magambo make kamaze kuvuga hangara ubuntu bw'Imana nahawe kubganyu cyase kugabura ubuntu bw'Imana nahawe kubganyu nuko kugabura ubuntu bw'Imana ngo ibyo ndi kubabwira mu kubona mu ijambo ry'Imana ibyo ndi kugabura bijyanye n'ubuntu bw'Imana ibyo ndi kubigisha bijyanye n'ijambo ry'Imana ubuntu bw'Imana nahawe ntabwo nihaye nahawe kubganyu bw'abanyamahanga komishurirwa ubwiru bwayo ngo yahishuriwe ubwiru bw'Imana yahishuriwe ibintu bitari bisanzwe byarahishuwe turaza kubibona hepfo hariya yahishuriwe ubwiru bwayo mwiyerekwa mbese hari igihe Pawulo yajyanywe mwiyerekwa ahishurirwa umwami Yesu yamujyanye mwiyerekwa ubwo ni Pawulo avuga Pawulo ahishurirwa ahabwa ahishurirwa ubuntu bw'Imana bubonekera muri Yesu Kristo binyuze mu kwizera Yesu ibyari bisanzwe bizwi ibyo bintu ibyari bishyashya kandi Pawulo ahishura ko amahirwe abantu bafite cyangwa se amahirwe abayuda bari bafite icyo gihe atarayababonye naho koko ahawe noneho ijambo rigenda rikagira n'abitwa abanyamahanga aba bayuda bahaga akato Pawulo ari gutangaza ko ahubwo yahawe umuhamagaro uganisha cyane kuri abo bitwa abanyamahanga banenwaga n'abayuda noneho kandi Pawulo ahishura yuko ibyo ari gutangaza atari ibintu bye rwose ahubwo ko yabihawe binyuze mu ihishurirwa ry'ubwiru bw'Imana kandi binyuze mu iyerekwa ati nk'uko nabanje kwandika mu magambo make Yesu ashimwe Pawulo yasobanuye ibintu Pawulo yasobanuye ndagira ngo uyu munsi abateze amatwi ijambo ry'Imana mumenye isoko source umuzi w'ibyo Pawulo yavuze aho uva burya hajya abantu bashobora kubata ariko ibintu dusoma ibintu Pawulo yagiye yandika gutya akandika ibintu nzandiko kuko Pawulo niwe wanditse ijambo ryinshi muri mu isezerano rishya ni Pawulo wanditse ibintu byinshi kurusha abandi bose inzandiko za Pawulo zifite hafi ibintu bya gatatu mbese zifite ahantu hanini cyane mu isezerano rishya Pawulo yahawe ibintu byinshi kandi by'ubwiru butigeze buhishurwa kuko Yesu nako hepfo turi mu kubibona ngo bamenyeshejwe n'itorero ngo ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi nk'uko yabigambiriye kera kose muri Kristo Yesu umwami wacu ahandi agenda asobanura yuko mu by'ukuri ibi bintu Pawulo ari kwigisha cyangwa se yanditse ari ibintu byahishwe n'abahanuzi ari ibintu Imana yagize ubwiru kugeza kuri Pawulo none Imana irabimuhishurira Pawulo bari bubitangaza byahishwe abandi bose bamubanjirije b'abahanuzi n'abandi bose bakoreye Imana Pawulo yahawe ibintu bishya bitari bizwi kandi muzi ko Pawulo avuga ngo ugiye muzi umuntu ariko ngo singiye kwirata ngo ntagire ufata umuntu wirase genza umuntu ngo wazamuwe aragenda ngo agera mu ijuru rya gatatu nkuko se wayabiherewe ahubwo aho hantu uwo muntu ariko simbabwiye uwo ariwe kandi nta sukwirata ariko ndabwira ko hari umuntu wazamuwe agera mu ijuru rya gatatu agira gute se ahabwa ibintu byose yarahishuriwe yahawe ubwiru butigeze butangwa mbere hose
asobanura ukuntu umuntu abasha kujya mu ijuru kandi ari umunyabyaha ariko amaraso ya Yesu akaba nayo ibyo byaha asobanura ukuntu umuntu ashobora kugenda ku mukiranutsi kandi mu by'ukuri ari umuntu rwose ubona ko ari umunyabyaha ariko amaraso ya Yesu akamugira umukiranutsi asobanura ukuntu iyo Yesu mwemeye kwinjira muri wowe uhinduka cyane mu igishya Paul asobanura neza ko umuntu nubwo aba yakiriye Yesu akomeza kuba umuntu mu buryo bwa kamere ya kera ibitapfuye neza ariko ko hari kamere y'Imana ibimujemo zikaba ari ebyiri ariko iyo kamere ya kabiri y'Imana imujemo iyo idashobora gupfa ari neza azamura umuntu idigatakara mu gihe ibona azamuwe kandi asobanura neza ko umuntu ashobora kuba n'izo kamere zombi yakijwe nyine ariko kamere ya kera uwo muntu akagenda ayinaniza ayibuza gukora ayibuza ingufu ayica ntipfa ariko akayikandagira ku buryo iba weak ikaba weak iyo kamera yacyo ikaba weak nubwo idapfa ariko ibuza gukora ukayibuza amahwemo ukayirwanya isaha ku isaha umunota ku munota yazamukaga kubita igasubirayo ukayibuza kandi asaba neza ko umuntu akizwa muri ubwo buryo arwana iyo ntambara kuko yavuze ngo yabisobanuye ko ashaka gukora icyiza ariko ikibi kikamutanga imbere ariko ikibi iyo kije agikandagira akakibuza gukora ntagiha shansi akibuza amahirwe Paulo yahawe gusobanura ubwiru bw'Imana Paulo ahabwa ijambo rikomeye igihe ntekereza ko no kugira ngo wenda Paulo yabe sivuga ko abantu batize atari abanyabwenge nabo ni abanyabwenge ariko amashuri ya Pawulo yamufashije no kujya agasobanura ibintu mu buryo bw'ubwenge kuko na Petero aravuga ngo Petero aba yandika akavuga ngo nanjye ngo ibintu Pawulo ngo avuga ngo nanjye numva birimo amayoberane ngo kuko bimwe ntabwo mbyumva niko Petero nawe yavuze ati nanjye hari ibyo ntumva bya Pawulo aba yavuze kuko Pawulo yasobanuye ibintu akora demonstration ukuntu umuntu ashobora kuba ari umunyabyaha ariko yakakira Yesu amaraso ya Yesu agahindura umuntu cyane mu igishya nubwo uwo muntu akiri ko umunyabyaha akaba ari umunyabyaha wababariwe ubwayo maraso kandi Paulo asobanura neza ko ibyaha by'uwo muntu wemeye Yesu bita agaciro uwo muntu akaboneka nk'utsindishijwe mu maso y'Imana hanyuma uwo muntu ayo maraso ya Yesu ari muri uwo muntu wizeye Yesu akamubamo agatangira ubugingo buhoraho akiri muri iyi si hanyuma kandi iyo DNA y'Imana imujemo kuko amaraso ya Yesu yamujemo iyo DNA akaba ari izazamura n'uwo muntu kuko iyo DNA cyangwa se ikigaragaza ko umuntu wakijwe afite amaraso ya Yesu muri we adashobora kurimbuka nyine birumvikana iyo DNA niyo izamura umuntu wizeye Yesu ikanamugeza mu ijuru kuko yo ntacyo yaba iyo DNA nyine yuko uwo muntu afite amaraso ya Yesu muri we ibintu bumva ni ibintu bisaba ubwenge ni ibintu bisaba gusobanurwa n'umuntu ufite ukuntu akangutse abasha gusobanura ibintu kandi bikumvikana ubwo iyo ushatse kubyumva neza yenda wajya mu zandiko za Pawulo kucyandika ukajya mu rwandiko rwandikira Abaroma niho ubona neza ukuntu hagenda bisobanura ko iyo umuntu yizeye umwami Yesu ukakira Yesu mu bugingo bwawe ukamwemera ukamwizera nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe kuwo muntu adashaka kurimbuka Paulo arabisobanura neza nigeze gutanga urugero rumwe rw'umuntu wigeze gutanga agatekerezo avuga ko ngo yageze mu ijuru agezeyo asanga ku muryango w'ijuru hicaye Petero waza ati sugiye ndashaka kujya kwinjira mu ijuru ati buretse ariko hagati umuntu atarinjira yumva amajwi y'abantu bari guhimbaza Imana imbere mu ijuru abo bantu ndi kumva bahimbaza Imana n'abamethodiste undi oya ntabwo ari abamethodiste ndetse n'ababatiste undi ati oya ntabwo ari ababatiste uwo muntu abaza Petero ati se aba bantu ni abagatolika undi ati oya ntabwo ari abagatolika uwo muntu akomeza arabaza abo bantu si n'abangirikani Petero avuga ati ntabwo ari abangirikani undi ati abantu b'abahimbaza Imana ni abapantekote se Petero ati oya ntabwo ari abapantekote
umuntu avuga amatorero yose nkuko nituyasengeramo muri iyi si Petero yamubwira ati abo bantu ayo matorero yose mu kuvuga ati ntabwo abantu bitirirwa amatorero buri mu kuvuga noneho umuntu abaza Petero ati ese noneho musobanura mu by'ukuri ati ndumva binyobeye none se iryo iri juru ndi kumva mwowe mbese guhimbaza Imana kuryoshye gutya kumwe na gutya kw'abantu benshi cyane abantu bari guhimbaza Imana ndi mukumva aha mu ijuru n'ibandi Petero abwira uwo muntu ati aba bantu mukumva bahimbaza Imana hano mu ijuru ni abanyabyaha bakiri Yesu umva ko biraza bakagura kuri amagambo ya Pawulo ukuntu yasobanuye umunyabyaha bakiri Yesu nubwo afite igihe kizakitwa ngo ni umunyabyaha ariko uwo muntu amaraso ya Yesu agenda yagera muri we akavanaho ibyaha amaraso ya Yesu agahanagura ibyaha by'uwo muntu none umuntu akaba abonye itike mugeza mu ijuru abaro nibo bantu uwo muntu yumvise bari mu ijuru bahimbaza Imana kuko bari babonye itike yabonekeye amaraso ya Yesu ikabageza mu ijuru nubwo bitwaga abanyabyaha mu isi ariko barababariwe kuko amaraso ya Yesu bemeye aho Petero nyine yabwiye umuntu gutyo ariko reka dukomeze kuri Pawulo ubwo yavuze hano Pawulo aravuga ngo ku murongo wa 10 hariya ngo kugira ngo muri iki gihe abatware n'abafite ubushobozi bwo mu ijuru mu buryo bw'umwuka bamenyeshwe n'itorero haje mu itorero none ndacyo kwagura bene data dukunda gusuzugura itorero tukabona mbese abantu amatorero dusengeramo ukayabona nk'inyubako zubatse aho ngaho ukabona abapasitori bayoboye amatorero ari abantu nkawe ukabona abavugabutumwa bari muri iryo torero ari abantu nkawe ukabona abakozi b'imana bari muri iryo torero bakijijwe nyine ari abantu nkawe ariko itorero rya kristo rifite inshingano hano muri iyi si ikomeye cyane ngo bamenyeshwe n'itorero ubwenge bw'imana bw'uburyo bwinshi Nubango itorero rya Kristo rifite mission church itorero rya Kristo rifite inshingano ikomeye muri isi yo kumenyesha abantu ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi itorero rya Kristo kandi ntaga itorero rigizwe n'abantu ubonesha amaso byanze bikunze ariko aba itorero rya Kristo ritagaragara riboneka muri garagara byo muri isi n'ubundi nubango abantu musengana muri iryo torero urimo burya harimo itorero rya kirisitu harimo umugeni wa kirisitu bose baravanze muri izo ntebe baricaranye ariko harimo umugeni wa kirisitu hano rero Pawulo yavuga itorero abavuga iryo torero ritagaragara ryabamaze gukizwa bakakira Yesu mu bugingo bwabo nk'umwami n'umukiza abo ngabo bavanze n'abandi bashobora kuba bari mu itorero batakijijwe ariko basengera hamwe muri iryo torero muri iyo nzu y'inyubako y'itorero mufite Yesu yaravuze ngo aho babiri cyangwa batatu bazabateraniye mu izina ryanjye nzaba mpari itorero rya Kristo rero burya rihera ku bantu babiri batatu ukazamura ntabwo mega church nivuga itorero rya Kristo gusa ahubwo abantu bemeye Yesu bagakizwa bakamwakira mu bugingo bwabo baba babiri cyangwa batatu burya itorero riba ryatangiye nimuha babiri mujye mutangira mu musenge muhamagara izina rya Yesu burya muzaba mwabaye itorero mutangire gutyo mbwira n'abandi baze babasange babiri cyangwa batatu Yesu arabemera ko ari itorero ry'Imana ari itorero rya Kristo kuzamura nyine mukaba icumi mukaba mirongo itanu mukaba ijana mukaba igihumbi mukaba mega church ibihumbi bitanu ibihumbi icumi ibyo byose ni byiza ariko itorero rya Kristo ritangira ku bantu babiri cyangwa batatu Pawulo asobanura neza ko itorero ryahawe inshingano yo kumenyesha ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi uwo muri itorero abantu babona n'amaso mujye mutega amatwi ijambo ry'Imana rihavugirwa ntabwo ari inshingano zacu zo kumenya ngo ese koko uyu nguyu ayakijijwe by'ukuri neza cyangwa se ntakijijwe neza ibyo ntabwo bitureba ariko iryo torero rusengeramo ibihakorerwa bifite umugisha w'Imana ibikorerwa mu itorero rusengeramo mu rusengero rusengeramo bifite umugisha w'Imana mujye mwubaha urusengero musengeramo burya harimo umugisha w'Imana ibyo kuvangura abakijijwe n'abadakijijwe ibintu bitureba ariko muri iryo torero harimo umugeni wa Kristo
ibihakorerwa rero bijyanye n'ijambo ry'Imana bifite umugisha w'Imana. Pawulo akomeza asobanura yuko iryo torero rifite inshingano ryo kumenyesha ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Itorero rikamenyesha isi ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi ngo nk'uko yagambiriye kera kose muri Kristo Yesu umwami wacu. Urumva ko itorero ni ikintu kiri muri plane y'Imana. Mbere yo kuremwa kw'ijuru n'isi hari plane y'itorero, itorero rya Kristo. Itorero rya Kristo ryahishuwe muri kiriya gihe mu zuburyo ryatangiye muri Pentecote nyine niho ryavutse. Ariko noneho inshingano zaryo Pawulo yazinjiyemo ari kuzisobanura. Ari kuvuga ko itorero ategereje cyo gukinisha. Itorero mujye muryubaha niho Imana yashyize gahunda yo kumenyesha isi ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwose. Ijambo rivugirwa mu rusengero mujye muryubaha ryavuga n'umwana, ryavuga n'umukecuru, ryavuga n'umuntu wize, ryavuga n'umuntu utarize, ryavuga n'umuntu uzi kwigisha, ryavuga n'umuntu utazi kwigisha. Mu itorero rya Kristo mu rusengero aho ngaho usengera burya hakorerwa gahunda y'Imana yamenyeshejwe Pawulo, ariko ngo yari ihishe kuva kera kose, ihishurirwa Pawulo muri kiriya gihe n'abahanuzi ubwabo ntibabihishuriwe, ahubwo ngo n'ubwira ubw'Imana bwagenewe gusa Pawulo ngo ari we ubihishurirwa abitangaza. Ubwo ndabatangaza ko mukwiye kubaha itorero ry'Imana. Iyo nyubako mwicayemo y'inzu y'Imana muyubahe mutiteye ku bantu henda uko baba bahagaze, ariko ibihakorerwa bijyanye n'ijambo ry'Imana, bijyanye na gahunda y'Imana byubahwe. Kuko itorero rya Kristo ryahawe inshingano ikomeye. Aha ngaha Pawulo yashaka kuvuga mu by'ukuri itorero rya rindi nyine babandi bamaze gukizwa bakemera Yesu mu bugingo bwabo niwo bavuga. Ariko kuko tukivanze ibyo byose, mwubahe urusengero, mwubahe inzu y'Imana, kuko ibihakorerwa biba bigamije kugera kuri gahunda Imana yashyizeho kuva kera kose, ariko bigahishurirwa Pawulo muri kiriya gihe cye akabitangaza ngo bamenyeshwe n'itorero ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Tujye gusenga Imana ngo nk'uko yabigambiriye kera kose. Ntabwo ari ibintu byaje neza duka, ni ibintu gahunda Imana ifite muri gahunda, muri plan yayo kuva kuri mwa kw'ijuru n'isi. Imana yari ibifite muri gahunda. Tujye gusenga Imana. Mwami Yesu, warakoze guhishurira Pawulo ibi byose bitari byamenyeshejwe n'abahanuzi, agahishurirwa yuko mu itorero harimo ibanga, kandi agahishurirwa ubwira bw'Imana bw'ukuntu umunyabyaha yabona agakiza k'Imana. Pawulo asobanura neza ko kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza, umuntu akihana ibyaha byose akasaba Yesu imbabazi, ariko akemera n'umurimo wakozwe ku musaraba. Pawulo asobanura neza mu buryo busobanutse ko uwo muntu aba abaye icyaremwe gishya, kandi ko uwo muntu aba abogitike imugeza mu ijuru, kandi ko uwo muntu ibyaha bye bita agaciro kubw'amaraso ya Yesu. Mwami Yesu, iri jambo ndakwingize kugira ngo risobanurire abaryumva n'abazaryumva nyuma baryumve neza kurusha hari uko ugenda bisobanura. Umwuka yarasobanuye kurusha uko ndi kubisobanura. Abantu bamenye neza ko muri Pawulo hari icyahishuwe kitari gisanzwe kizwi kijyanye n'agakiza k'Imana, kandi kijyanye n'inshingano y'itorero ry'Imana. Byamaje mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu, amen. Yesu niwe nshuti yawe.